Perezida Museveni yihanangirije abakoresha abakora ubutinganyi muri Uganda. Perezida Yoweri Kaguta Museveni yihanangirije abakomeje gushaka gushyigikira abaryamana bahuje ibitsina muri Uganda, avuga ko iyi ari ingingo y'igihugu cye kandi kidashobora kwihanganira. Ako bagiye babarasa hanyuma nibabarasa se none se barabashyira naho babashyira ngo igihugu cye ube hey nibwo nyibyo ubwo munsi yapfuye azamanukana nacyo. Museveni yagaragaje ko kuba umukristu bijyana n'indangagaciro nziza zubaka umuryango, haba muri Uganda ndetse no hirya no hino ku isi. Yasabye urubyiruko rwa Uganda n'urwa Afurika muri rusange gushyira umwanya warwo mu birwubaka cyangwa se mu byubaka ubuzima bwabo, aho kutakaza umwanya mu bintu bidafite umumaro mu bintu by'iburayi. We abigereranya n'ibintu kari ibintu byaza kwa abantu batuye ubugande babiburayi gute eh uyu mugabo azikitwa uburenganzira bwa muntu cyangwa abana mugani n'igihugu cye ariko afite uburenganzira ni umukuru w'igihugu ariko ntagagomba guhonyora uburenganzira bwa muntu. Kubuhonyora gute kuso ntago uri kubyumva igihe bahereye ubu itegeko ntibaryemeje se ubundi none se niba bararyemeje bashyize mu bikorwa icy'itegeko riteganya ariko Uganda nyine arasaba yuko uzajya ubigaragaraho azajya afungwa burundu. Ntabwo bikunda uyu mugabo ntahagaze ibyo arimo aha ni ukubangamira uburenganzira bwa muntu. Ariko burya buri gahugu n'umuco wabo. Oya, umuco ugomba gutezwa imbere ariko utabangamiye uburenganzira bwa muntu. Ati byo no kubangamira ikiremwa muntu erega umuntu wese aba afite ukuntu yiyumva nta muntu ugomba guciraho iteka kuko nawe ugiye nyine umubaza cyangwa se akakubwira n'impamvu wamwumva ariko ubu ngubwo niba ariko Uganda nyine ibyanzuye no uko nguko bose ubundi baretse ubutinganyi batinganira iki none se nimba ariko bavutse babiretse se niba bari mu gihugu kitabyemera bajye muri Amerika ntibabasubize rero mu munda ntabwo byakunda ngo nibabasubize mu nda bavuke bushya kuko nemera yuko umuntu ashobora kuvuka ariko ameze ijana ku ijana cyane none se jya niba igihugu abarizwamo uwo muntu kitemera ibyo bintu bareba aho bamwimurira aho kugira ngo bamwice cyangwa bamufunge burundu icyo gihe yababujijwe igihugu cye voila ese nyine si uku kuvutswa uburenganzira bwawe ubwo haba haje igihugu rero ni umuco wacyo ubwo mu Bugande ngo ko hari uku abadepite baricara bakadibetinga kuri icyo kintu cyane none se si cyo baba bahemberwa se nababwira iki ubundi se shaho ubundi byose kimwe nta gihe na kimwe ntibigeze gushumika ngo babatwike mu mapine babikuyeho ubu rero gufunga bari kubyitotombera none hageze ngo igihugu cye umunsi yapfuye azamanukana nacyo ariko ni igihugu cye nyine abagomba ni perezida kandi perezida abagomba kuvuga nyine uko atekereza ntagahoraga hanze kubaho mu buzima bwa buri munsi yewe nemera ko igihugu gifite uburenganzira bwacyo ariko nanone nemera ko umuntu afite uburenganzira bw'atagomba kuvutswa nemera ko nta vangura rishobora kubaho ku bantu waba uri igikara waba uri inzobe waba uri muremure waba uri mugufi waba ubana n'ubumuga bwo kutabona cyangwa kutumva none muri Uganda nta bantu bajya bavuka batabona cyangwa batumva babakura mu babona se cyangwa bumva waravuga ati icyo cyaha cy'ubutinganyi imana icyangwa urunuka ntabwo igihugu kibona umugisha uti komera kaza mwenda okay
ari ibihugu bitanga ubuhungiro kubafutswa uburenganzira bwabo ariko wibuke ko nyine ni perezida perezida nyine nabareke bageze yewereka kuta Museveni nabareke bave mu gihugu cyane hanyuma societe civile za hariya zikora kuri human rights zaracecetse nazo aravuga ati ibi bintu ni by'abazungu abazungu none abazungu bavuga baba mu Bugande nibafata abazungu bari mu Bugande babirukane ibintu ahubwo dore byiza nibafata abazungu bari mu Bugande babirukane ibi bintu si sawa cyane societe civile ni yo mu Bugande ndahamya neza yuko nabantu baba ni imiryango itegamiye kuri leta cyangwa se itari ya leta ariko ngiye kuba begamiye kuri leta bo baba bari muri mu gihugu ngiye ku ruhande rwanjye ntekereza ko ubikora hariya muri Uganda abikora ku giti cy'atabishishikariza abandi cyangwa atabikorera ku karubanda urumva se aricyo kintu bashaka uburenganzira bwe kuko nubundi ntago mbaye ndikora utabizi ntiwabimenye urumva sugushishikariza bari kurwanya bari gushishikariza uteye atyo ufite imiterere n'imisusire y'icyo kintu se buno uteye kuri wahita ureba ukavuga ngo umuntu ni umutinganyi cyangwa ngaryama nahuje ibitse na kibiri mu Bugande hari ukuntu babibona kireka nimba bafite icyo bita maze rero nakangurira igihugu cyareke gukangurira Afurika muri rusange nakangurira Ubugande iyo ari bici y'ubumesha ibiri inyuma hari ibyo ni byari biri mu Bugande mu Bugande ndetse no muri no mihanda mu gihugu cya Museveni no muri no mihanda iyi mihanda birimo ibintu byinshi ariko hari ikintu ushaka kubaza Jihad na Brian hari abadamu muri no miss cyangwa se abantu tubona ku mbuga nkoranyambaga akaza akavuga ati ngiye umugabo wanjye hari igihe yazanaga umugore akaryamana n'undi mukobwa mureba singira icyo mvuga ubu akaba ari kuvuga se akajya imbere y'iteraniro akajya imbere y'imbaga akavuga uburyo yari indaya akavuga uburyo yaryamanaga n'abagabo akavuga uburyo umubare w'abagabo yaryamanye nabo kandi umuntu ni umubyeyi uyu munsi afite abana afite n'abuzukuru bamukomokaho cyangwa se n'abazamukomokaho kandi ari kubibona ko imbere ye hari kamera abantu bari kubikamera ejo n'ejo bundi bizajya ku mbuga nkoranyambaga kandi ntago bisibika nimba aratandukanye n'umugabo cyangwa se akabivuga yataha agahita atandukana n'umugabo akavuga ati ngiye sinatunga umugore uteye gutya oya hari igihe umwuka bafata mbiri cyangwa reka nze ubwo namwe murambwira niba dukurikiye hari igihe umwuka bafata mbiri hari ukuntu ijambo ry'Imana ryo rivuga ngo hahirwa abapfa bapfiriye mu mwana urumva rero rero nanjye nimumbwire ubwo nimunyumva umwuka ati ye ati kara ngiye muri hehe